9 z'ukwa 9. Tuzasubira ku ishuri. Mu kwa 9 ya. Barashimwa. Musangaho vuba. Gusa muri make niki kibashimishije? Ngori mujye ku meza turye. Ahubwo tunabiserebura. Mbega ishuri we! Mu kwa 9, ibyo ni ibirori kabisa. Tubiserebure kabisa. Mubaye kure bana. Ninde wadusengera? Njyewe mama. Reka Eric abanze. Kabisa. Umva, mfite byinshi byo gutura Imana. Nuko habwa icyubahiro Mana ikomeye. Uri igitare, uri igitangaza. Urabye ibyo udukoreye, ntitwari kuzabasha kubyikorera. Iyi konji twari tuyishoje igihe kirekire, ariko iyi korona wazanye yaje ari igisubizo. Amen. Aya mezi tumaze twicaye, Ma warakoze. Ndakwinginze ngo iyi korona igende itsembe ibintu byose bijyanye no kwiga, kubera ko abaswa mu ishuri rwose. Mana, waduhaye agaciro, watwibutse. Mana, genda rero nk'Imana mu kintu cyose bigiramo rwose kibe cyanduza korona. Haleluya. Umva, ukiraho, ukiraho, ukiraho bantu we. Mana, mfite byinshi nagutura pe. Mana we, gusa iyi vacances, Mana, Mana, ni agahebuzo. Oh. Korona mu kwa 9 nibavuga ngo dufungure, ikayi, ikaramu bizabe byanduza korona. Oh. Amena, amena. Ho, rekera aho nkwakire. Mana nziza, turagushimiye. Unyujijemo imiyaga Mana, uhushyemo. Amena. Haba higirwa hose, haba kuri tableau no kuri pupitre Mana. Ahantu hakandagije ikirenge wese ajya arwara korona. Mana, iryo ni ryo sengesho ngutuye. Ishuri nurirandura ukarirandurana n'imizi yaryo yose. Yose, yose. Tuzagushima Mana. Mana, iryo ni ryo sengesho tugutuye. Amen. Rwose amen, amen. Amen, amen. Bwaye ngo murangije gusenga. Eric, nawe umuntu mukuru. Oya rwose, iri ni ryo. Siba! Ngo iki? Buriya mwishimiye kwirirwa ahangaha nanjye muri kumbona ahangaha. Umva, mwese mupfukame aho ngaho. Mugire vuba. Uno munsi murambona uwo ndiwe. Mbere. Ngiye kubakubita mbanoze, niba ngombwa ndabica ko ni njyewe wabibyariye. Eric, gira vuba.